yaba mu mibereho yaba mu byo tubona nk'abakinnyi ba match so kuva ko ari impamvu amafu muri bitwara neza akabazo kanywa kamatsiko kugira ngo ni n'umwe muri generation yawe yisije abantu batanze hamwe byanjye n'iby'amarozi biratumye adakina umaze kugira experience yakinye mu Rwanda no hanze yawe bira bintu byo kujya mu mafu n'amarozi muri football birakora ese wigeze wowe usanga kuri crush cyangwa se warabikoresha ntabwo nabwo ko bikora biterwa na buri muntu na buri muntu ni ya new village so ngiye ntabwo mbizi kandi se ziba bikora cyangwa bidakora ko ntabwo ndabikoresha ngiye nta nabwo usabye kubikoresha nta nabwo usabye kubikoresha kwa ntanya gukina murakoze cyane murakoze cyane ah demo yigirish no okay okay thank you very much so can you tell me how did you guys feel as a team in this first game in the stadium we are happy first game in this big stadium so we are happy and then yeah I think the game was good we tried to see if we can get win but unfortunately we get a draw so we are happy so it's the second day of those qualifiers how do you feel as a team and how do you feel after the second draw also I think it's not bad because you know we play against a big country like Nigeria so you know 1 point is not bad and after that it will be Benin in 1 month more or less how do you are you going to prepare as a team for this so, game we are happy now I think we want to get 3 points in the next game so I think we try our best so that we can get the 3 points so that we can be on 5 so it will be better for us what is the motivation you guys are doing I think the motivation is you know in the morning we hear that our presence we come to watch the game so I think that was our best motivation after so many times of trying to qualify for the CAN do you feel like this time this is it yeah obvious this time I think we're going African competition I think so. Thank you so much thank you uyu turi kumwe ni umuzamu Fiacre umuzamu w'ikipe nationale ntabwo tugiye muri interview hari gahunda twazanye twa gutera icyotezo ku rwego rw'igihugu ni ukuvuga ni ukuvuga umuntu ibigwibye ibyo bintu rero pepa yarabyemeye abantu bazajya babibwira ndashaka kuvugaho ibintu bitanu wakoze muri iyi match Fiacre fundesho yawe reba ahantu mpagaze bisabye kugira ngo ndeshe nawe subiye hasi urabona ko ndi mu gatuza ka Fiacre iyi ndesho yawe ukoresha kuri serivisi z'igihugu iyo ni ingingo ya mbere ingingo ya kabiri turagushimira reflexe zawe ziriya save ufata gutya za Osman kuramo imipira gutya iriya ni ingingo ya kabiri kwereka ko uri umuzamu twishimiye ingingo ya gatatu kuriya kumutangiza baro n'abadefanseri imipira yawe wihereza amanzi na andi ingingo ya kane communication uburyo uvugisha defanse yawe batse dusoze gatoya ingingo ya nyuma ya gatanu tugomba kugushimira nk'abanyarwanda ujyana muri afurika y'epfo nk'impamvu noneho ikintu cyitwa composure nta pressure uburyo ubutuje iki ni icyotezo cy'igihugu ukijyane muri afurika y'epfo ukomeze ufate neza media y'u rwanda n'abanyarwanda tukuri inyuma njye nanavuga yuko mu bakinnyi babiri beza twagize muri iyi match niwe na Casemiro wamwifuriza gukina i Burayi bro ubundi ntabwo ukwiye kuri muri afurika y'amavuta y'umugisha ku myaka ufite ukwiye kujya muri afurika ukwiye kuva muri afurika thank you tunageze gute wanarebye na perezida Kagame nta cyo twavuga ni match twe twiteguye ntabwo twe twiteze ko twatakaza mu rugo kandi twe twanamenye ko perezida wacu aza kuza so batwesemo ingufu ni jere ni ikipe ikomeye ni ikipe imwe mu makipe akomeye muri afurika ariko twavuze ko tugomba gutakaza perezida igomba kuba ari mbi kuri twe igomba kuba urukunganya kandi tugezeho cyo ndumva ari ikintu cyiza cyane hanyuma fiyake mu ku giti cyawe ni umwe mu banyezamu na ko umwe mu tugeze kuri fomasi zingana umuntu avuze ko ari wowe ikintu cyamfashe ni ukwimotiva nakinaga n'ikipe ikomeye kandi nanjye nagomba kwerekana ko undi mukinnyi ukomeye ko nyina mu ikipe nziza ibyo cyamfashije yari nka motivasiyo yanjye numva ko aricyo cyamfashe cyane kumva ko uyu munsi kabisa mu rugo match ya mbere yanjye kuri stade amahoro ugomba kwitwara neza cyane kandi bigezeho ndashima imana yagiye mu mamasi na kawusimera lukumani mubwanye mutegura match n'abafana ubwabyo bamutse mwebwe nta gihunga bibatera wowe nta gihunga bituze ko natwe tumaze kuba abakinnyi bakomeye so urumva ko abakinnyi benshi dufite abakinnyi bakina mu Bubiligi ni na muri South Africa dufite abakinnyi bakina i Burayi so urumva ko abakinnyi bose tuba turi bamwe tugeze mu kibuga so urumva ko nta kintu kijya cyatari gisi kidukanga tumva ko tugomba gukina umupira wacu kandi ubona ko mu kibuga twarushije cyane kandi bituze ko bakina mu makipe akomeye abantu bakomeje kwibaza ni iki cyahindutse mu Mavubi nawe uyirimo mbere na nyuma n'ubu ngubu ngibi na bibiri wavuga byahindutse mu bibiri so icya mbere navuga kiri kudufasha